Abakomeje gukurikirana YouTube channel ya Parek Patrick, reka tubasuhuze mwese, amahoro y'Imana abane namwe. Ni Parek Patrick mukomeje kuganira ku by'umuco wacu, ku nsigamigani. Tuzajya tugenda tuganira kuri byinshi nk'uko twabivuze, kandi tunashishikariza ufite ikintu cyose yatuganiriza cyangwa yatwigisha, yatubwira ko rwose amarembo akinguye, yatuvugisha tugapanga tugahura, yaba ashaka ko bigaragara mu mashusho, yaba ashaka ko bigaragara mu kuvuga gusa, twamufasha rwose tukabiganiraho. Uyu munsi nabateguriye insigamigani yitwa "Bamutereye ku wa Kajwiga", ikaba ariyo tugiye kuganiraho cyangwa gusobanukirwa cyangwa kumva uno munsi. Insigamigani "Bamutereye ku wa Kajwiga" ni umugani baca iyo babonye umuntu ufashe undi akamuniga, akamunegekaza, nibwo bagira bati "Bamutereye ku wa Kajwiga". Wakomotse kuri Kajwiga k'i Munyaga mu Buganza, aho ni muri Kibungo cyangwa ubu ni muri za Rwamagana cyangwa Ngoma. Byabayeho agasaga mu mwaka w'1000, ahasaga mu mwaka w'1700. Kajwiga uwo yabyirutse ku ngoma ya Kigeli Ndabarasa, abyirukana ubuhanga bwo gukirana, arusha abandi bose bo mu karere k'Ubuganza n'Urukaryi n'Ubwanacyambwe. Amaze kuba icyamamare mu Buganza n'ahandi, abasore b'i Mukarange basaba Ndabarasa ngo bazarushanwe gukirana. Ndabarasa ntiyatindaganya, aramutumiza araza. Amubwira ko amutumiriye gukirana n'abasore b'i Mukarange. Kajwiga abyumvise araseka, kuko yabonaga ko nta wamuhangara, ati "Wenda bose bazaze uko batuye i Mukarange." Nuko bararikira abasore b'i Mukarange kwitegura kurushanwa na Kajwiga. Igihe kigeze basesekara ibwami, Ndabarasa ati "Nimuhoge tujye ku karubanda aho abantu bose babarora." Ati "Nimuhoge tujye ku karubanda aho abantu bose bababona." Bahageze ruranzikana, umusore w'i Mukarange batoranije mu bandi agisumirana na Kajwiga, Kajwiga aramwesa. Hakurikiraho undi, Kajwiga amukubita hasi aramuvuna. Abandi basore b'i Mukarange babibonye baratinya bareguka. Kajwiga atsinda atyo. Amaze gutsinda abasore b'i Mukarange, none haba ikimenamutwe mu gihugu, bituma abyimbamo ikuzo ry'urugomo. Umusore wese bahuye akamuhata ngo bakirane, yabyanga Kajwiga akamufata ku gituna akamukubita. Akomeza kubigira atyo, bukeye abantu bakuru bajya kumuregera Ndabarasa, bati "Kajwiga yaciye ibintu mu gihugu, umusore bahuye wese arakubita." Mbese baramuvuga, bagerekaho no kumuhimbira, bati "Ndetse uretse n'abasore, n'umusaza n'umukecuru bahuye arakubita, avuga ko u Rwanda rwose abarusha amaboko." Ndabarasa atumiza Kajwiga aramuhana, amubuza kugira urugomo rungana rutyo. Undi arataha ariko ntiyacogora ku rugomo rwe. Nuko abasore bo muri utwo turere babibonye batyo, bajya inama yo kuzihanira Kajwiga. Bukeye bamutegera ku ibuga bashoye inka, bamwiyenzaho baramutuka, bamututse ararakara, abasatira yariye karungu yuzuye agasuzuguro. Bashoka bamusumira bati "Ntihagire umukubita, mureke tumunige gusa." Bamutura hasi baramunigagura, abakuru bahari barabitarura barebera ayo bamugirira. Urufuzi rumaze kuza atangiye no guta ibitabapfu, abakuru bamubavunura mu nzara yashegeshwe, bajya kumwondora. Amaze gukira acukira aho, ntiyongera kugira uwo agirira urugomo. Ni aho hakomotse urwiganwa, babona abantu bafashe undi bakarwana bakamuniga, bakiyamirira bati "Bamutereye ku wa Kajwiga", nk'uko abasore b'i Mukarange batereye Kajwiga ku munigo. Guterera ku wa Kajwiga bikaba bivuga kuniga. Aha ngaha twari turi kuvuga ku nsigamigani bita Bamutaye ku wa Kajwiga, aho tubonye ko yaturutse ku mugabo witwa Kajwiga, ku musore witwa Kajwiga wari warigize icyotara, wanigaga cyangwa wesaga buri muntu wese bahuye. Ariko kandi nkaba nongera nkomeza nshishikariza abantu bose bafite ikintu rwose batwigisha cy'amateka, cy'ubumenyi, cy'ubuvanganzo, ko rwose batuvugisha tukaganira, tugashaka mbese icyo twigisha abantu, tugashaka ibyo duha abantu mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Nkaba nanabashishikariza kandi gusubscribinga cyangwa kwiyandikisha kuri iyi YouTube channel ya Parek Patrick Entertainment, kubikunda, kulikinga, gucommentinga cyangwa gutanga igitekerezo, ndetse no kubisangiza n'abandi, kubisharinga kugira ngo dukomeze twaguke. Nkaba rero mbashimiye mwese abadukurikiranye. Ciao ciao, turi kumwe naho utaha.